ndebera na telefone ntiri kumarezo. Umugabo arashaka arabona boro zanjye zaje zirya ntamyishure ko. Ariko mwihorere umubwire ko ndi buze kugaruka sibyo ndaza kugaruka umubwire ko ndi bugaruke ni mugoroba ariko umubwire ko mpimukiye cyane sawa ndananiwe cyane onanirwa n'iki onashe mbira ariko uzi nkawe kuko ibyo biriwe ko ngomba bivuye n'ibyo Chao mwana cyewunamo. Cyewunamo rero he sibyo? Uri kugira ngo gushye neza. Cyewunamo sibyo? Ari munsi nabonye muri kumwe. Cha, umva akorerega hano haruguru. Ni ndabizi nyine arogosha. None se ko nshaka kumugeza. Ni no mutike byo. Cyawe umana uyu mutipe ni mwiza byadanje. Cha ko kugeza. Kugira mu rugo kugurira amavuta y'inka sibyo amavuta y'inka ujye usiga mu mutwe turebe uyu niwe uri gushaka yee n'uyu Cedric n'uyu n'uyu rwose sha umva gira gutya pe cyane ugiye urampemba ntabwo namukugezaho gutya icyo nsaba cyose ndakiguha no tahe mu rugo nauta Mani nukuri Cedric nge ndamukunda pe kandi cyane soko ndamusangayo shaka ndere ko nameze neza mbaza nitunganye mani wowe mutipe nk'uyu mutima pe ndamusangayo shaka ndere ko nameze neza mbaza nitunganye mani wowe mutipe nk'uyu mutima pe semana azanyemera ko reka mbigerageze wenda bizakunda
sinajyaga nkunda gusa uyu we yatumye mfukama ngiye gukunda rwose ndarumuha gusa sinzi uko njya mubona niwe mu